Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator My family, my first ministry. Turabakunda cyane kandi tubashimiye kutugana, tubashimiye kudutega amatwi, tubashimiye abakenera safe space baza kutureba cyangwa se n'abari online bari hanze kure cyane. Ndashimira abantu bava za Rusizi, bava Ikarongi, ahantu kure cyane. Turabafite n'abava Kibungo bagafata rendez-vous bakaza kutureba. Ibyo bintu le fait yo gukora ikintu nk'icyo babyerekana yuko urugo warugize priority, kandi koko my family ari my first ministry. Thank you so much. Umunsi rero tugiye kuvugana sujet il est très délicat, il est très sensible, iryoshye cyane, ko tugiye kuvuga akamaro mu bice bitanu sex iri cyo mu rugo. Kuko kuvuga my family my first ministry tutavuze imibonano, akazi k'abashakanye, biragoye kugira ngo twe kubivugaho kandi kiri mu nkingi ya mwamba yubaka urugo. So ni ikintu cyiza cyane, twakuze tuzi ko ari tabu, twakuze tuzi ko ari ibishitani, twakuze tuzi ko ntawe ubivugaho, twakuze tuzi ko ari ibintu biraho. Binatuma n'uyu munsi hari abantu bubatse urugo umwaka ugashira, ibiri, itanu, icumi, mirongo itatu, bakifata biriya bintu nk'aho ari ibintu biraho, byamvahe nanjyahe, nkaho ari ibintu bikomeye. Mbabwira mbere yuko mbabwira ino mimaro umumaro cyangwa se ibintu byiza cyangwa se importance cyangwa se akamaro k'urugo mu buryo butanu urugo rukoramo, nkaba nababwira ngo hari abantu barwaye ikintu cyitwa vaginisme ku bagore, bahora babara bakora sex. Mwari muzi ko hari abantu babyara akabyara gatatu gatanu akiri vierge, atara de vierge atarafunguka neza, bibaho itanu itandatu igashira rwose akabyara kabiri gatatu kane gatanu. Ushobora no kubyara inshuro zingahe? Iyo ndwara bayita vaginisme, yo guhora ubabara muri sex igihe cyose ukoze igikorwa cy'abashakanye ukababara. Ni uburwayi cyane cyane buba buri psychologique, ushobora kuvurwa rwose ugiye ukabwira umuganga akagufasha, ariko cyane cyane ukeneye umuntu wagufasha mu mitekerereze yawe, kuko haba hari ibintu byinshi cyane biba byarifunze kuri ba bantu, swat warabikubitiwe cyangwa se hari abantu z'ibyaguye nabi, si hari uburyo uba warabifashe ubwonko bwawe bugafata ko icyo kintu kitabaho, kidashoboka. So wajya kubikora ugataka, wajya kubikora ukababara, atari n'ibyo uri kwigirisha mu by'ukuri. Hari ukuntu umuntu yakwibaza ngo umuntu abyaye gatanu ngo aracyababara? Yes, bibaho cyane. Bantu mujya muca muri ibyo bibazo mukeneye ubufasha. Thank you so much. Hari abo tujya dufasha urugendo rwa coaching, hari n'abandi tuzi ko bafite icyo kibazo batari bashobora kujya kukibaza, ariko hano mwakumviraho umuti nzawuvuga ubutaha. Niba hari abantu bakeneye ko nkora ikiganiro kuri vaginisme, mubimbwire muri comment. Uyu munsi ngiye kuvuga akamaro imimaro itanu importance eshanu zirebana no gukora amabanga y'abubatse. Icya mbere ni uko hari ukuntu byongera intimacy. Ni ukwinjiranamo kw'abashakanye. Uko murushaho kubikora inshuro nyinshi kandi bikaryoha, niko murushaho kugirana intimacy, biboostinga intimacy, byongera kuba umwe, kurushaho gukunda kuba mwegeranye cyangwa se mwomatanye cyangwa se murabizi yuko dusezerana karamata, bakavuga ngo bombi babaye umuntu umwe. Ahantu rero umugabo n'umugore babera umwe, process ibikora kenshi ni hariya muri kiriya gikorwa twamaze kwita colonne vertebrale y'urugo. Ni urutirigongo rukoze urugo, rero ntitukajye tubyirengagiza. Icya kabiri akamaro ko gukora
amabanga yabubatse urumva nyine n'ukuntu tuba twanabivuze wagira ngo ntibintu nyine umuco wacu urahishahisha utuntu twose kera wabuze ko twari tuzi ko ngo abagabo ngo ifura ziranywa ntizirya kandi n'ukuri bariraga hariya mu gikari bakarya nge nibaza ukuntu umuntu yabaho atarya kumbe bararya ariko bariraho abantu batabona so n'iki kintu rero nubwo kitavuzwe tujya kukivuga tukavuga ama protocole menshi nuko nyine nuko nguko gahunda zacu zimera kenshi ugasanga kubera ko tutanabye interacting ngo tubivuganeho ntunashobora no kuvugana côté faible yawe aho bikunaniriye cyangwa aho bidashoboke mukagenda aho mukihererana ibintu bikabapfana bikabapfubana mudashobora no kubaza vraiment kandi nokuri ariho hantu hapfira icyakabiri bikora bibara stress mwari muzi yuko ibiya bintu iyo bikozwe neza ubwo nyine urumva nange nagiye mu mujyo ndo umunyarwanda kazi nange ntago najya kuvuga ibintu hari ngo mbivuge mazina yabyo tubyite nyine biriya bintu muranyumva amabanga yabubatse amara stress biri lizinga stress kubona abantu rero bamaze iminsi bafite ama stress ukabona umuntu ntagashobora kujera stress ukabona umuntu yagize stroke ukabona umuntu yapfuye afafanye mu byukuri kandi biriya bintu iyo bikozwe neza bivura stress icya gatatu bikora aha nuko bidufasha kuba ubuzima kuba hamwe gukora ubuzima hamwe le fait yo kuba kiriya gikorwa kidakorwa n'umuntu umwe ari igikorwa cy'abantu babiri abantu bakoze ikintu cyitwa masturbation inshuro nyinshi bakunze kuhura n'ikibazo cyuko atumva togetherness atumva we n'umugabo we cyangwa n'umugore we hari ikintu kinini bamariranye kubera yuko plaisir sexuel arashobora kuzibonera ku giti cye ibyo bintu n'uburwayi ni nabyo bintu bikomeye turimo turarwana nabyo mu rugo usanga umugore akubwira ngo utari mu buzima bwanjye nabaho icyo kintu nuko utarasanta uburyohe bwa kiriya gikorwa niba ari uko muba mudashobora kubikora cyangwa mutajya mubikora ku buryo togetherness yanyu wumva uyazane aka muhurize hamwe bibyara ikintu cya togetherness reka mbabwire ngo biragatsindwa umuntu uvuga ko umugabo ntacyo amaze mu buzima bwe first of all ushobora kuba uzi iriya plaisir kuyibonera ku giti cyawe icya kabiri ushobora kuba utarigeze uyibona nk'uko bikwiye ngo ube wageze kuri plage yawe icya gatatu tukaba dufite abantu bakirwaye indwara navuze ntangira yitwa vaginisme ikunze gufata abagore ntafunguke ntabe epanui kuko kimwe mu bintu Imana yaremeye sex harimo kuryoherwa harimo no kurema sibyo ni ahantu Imana iremera abana kandi s'il vous plait abo bana turemera muri kiriya gikorwa kitaturyoheye tutanagisengeye kitabaye cyiza havukamo ngirango abana nabo baje muri results y'agahinda cyangwa se y'umubabaro yo kutishima yo kutenjoyinga ibyo nabyo byafekta abana bacu mbabwire ngo umumaro wa gatatu ni ikintu kituma habamo togetherness habamo gushyira hamwe koraka gira akantu ukora undakoraka tugere ku ntego nyamukuru umuntu akenera undi muntu akateye kazanye ibyo bintu bya masturbation n'ibintu by'ama sex toys ibyo bintu ni imigambi ya satani ntabwo imana yigeze irema ko umuntu agira plaisir ku itike byo kwikinisha cyangwa n'utundi dukoresho twose bakoresha please ntabwo bisaba technique ntabwo bisaba ibintu byinshi bisaba nyine ama technique rimwe na rimwe usanga abagore umugore adashaka kusharingana n'abandi bagore udashobora kuganira n'abandi bagore cyangwa umugabo mudashobora kuganira icyo kintu niba sex mudashobora kuyiganiraho bikiri ibintu mukora nijoro mukabikora muhumirije mukabikora paf paf kugira ngo mubivemo like ni nk'ikintu cyo kwikura gusa mugira vuba vuba mugenda mubivuma mubitesha agaciro icyo gihe ntago muba mugeze ku kamaro kabyo bifite akamaro kenshi cyane ingo nyinshi usanga bataraba umwe kubera ko hari ahantu batari bemera
kubumwe ukiri kwifata unda kiri kwifata cyangwa se mufite za experiences mu mitwe yanyu cyangwa warigeze gufatwa ku ngufu cyangwa warigeze just ibintu nibyo bigatuma biriya bintu ubifata nk'ibintu biri bizarre nk'ibintu bipfuye nk'ibintu biraho rero niba ufite izo mindset zimeze gutyo ukeneye coaching ukeneye umuntu wagufasha mu rugendo rwo guhindura imitekerereze yawe kugira ngo ubu umumaro kuri mugenzi wawe kugira ngo icyo kintu kibe ikintu kidasanzwe mu rugo rwanyu ikintu cya gatanu cya kane muri sex gituma sex cyangwa imibonano mpuzabitsina y'abashakanye iryoha nuko cyangwa se akamaro kayo nuko wumva ukenewe icyo gihe bizamura ikintu cyitwa testosterone ni umunezero n'ibyishimo biba muri kiriya gikorwa noneho uko ufashije mugenzi wawe kwishima nawe akagufasha kwishima icyo gihe wumva ukenewe ibyo bintu bizamura confidence ukumva umuntu w'agaciro mu buzima bwa mugenzi wawe nawe akumva ari umuntu w'agaciro mu buzima bwe en plus de cela ya natambuka agatambuka yumva ari umuntu ukenewe muri mu buzima ibyo bintu bizamura confidence kugenda uzi neza kukenewe hari umuntu gukeneye hari umuntu ushobora gufasha kwishima to the extent yishima ubwo ndavuga kubagera kuri orgasme ari byo twita mu kinyarwanda kurangiza fasha mugenzi wawe yumve akenewe yumve aryohewe yumve ni kuvuga ngo mwese mugira utuntu mushyiramo mukaba active ku buryo buri muntu wese agira apport agira icyo azana ibi bintu twihaye tuzi kujya kubisinyira mu midugudu I don't know mu murenge imbere y'abacamanza ngo 50-50 ngo umugore afite 50% umugabo afite 50% nyamara no muri sex mu rugo mudashobora kugera 50% na 50% mbabwire bagore beza ibintu byo kujya hariya mu kigaramisha ngo mugabo ngo niwe bireba ngo bagabo barabikunda muribuka ko dufite 50-50 mwaretse tukagira ako kantu basi umuntu wese akagira 50% kuri 50% muri sex mu rugo kandi ku ntego ivuga ngo bigomba kuryoha umugabo uwumva ko ari wowe uza ukakora paf paf ukavaho ntiwitaye ku munezero w'umugore wawe ntiwitaye kumenya ngo byari bigeze he ibyo bintu ni ubunyamaswa naho kwirata ngo dufite 50% yo kugabana amazu nyamara aho 50% iri sinyifika katif na ntago yego ntago buri munsi mwahora mubikora ibyo nabyo wenda tuzabikora mu kiganiro ariko nk'urugo rubikora kabiri mu cyumweru cyangwa gatatu mu cyumweru kandi mu kwezi mukagira iminsi iri specific aho mugiye gukora 50-50 nyine munezero buri wese anezerwe to the extent arangiza ikindi anezerwe to the extent anezerwa wa munezero wa undi uri supreme cyangwa se uryoshye niba twabyita ngo biryoshye by'ikirenga ibyo bintu niba utarabye experimenta mu rugo ntukajye ugenda mu matsiko y'abantu benshi aho kugira ngo mwicare mwige hagati y'umugabo n'umugore mujya guhunahuna hirya no hino wajya hariya noneho ukaba wize ibintu by'ubujurano ifriti zo mu rugo ni ifriti zo mu kabare ni ifriti za hehe byose ntibyaryoha byitwa frite ntago wataha ngo ugende ubaze mu kabare ubabaze ati ifrite zanyu mwazikoze gute muzikata gute twirirwa twiga baza hari abasexologue hari abantu ushobora kwicaza ukababwira ati ariko twebwe se tubikora nabi ese bigenda bite ibyo bitwumva bita amazi bigenda bite ibyo twumva bita ahubwo mujya kubyigira ahantu ku mapornography mukajya gufata imyuka y'ubusambanyi imyuka yindi izo ikabatera ugasanga umuntu ntiyajya agasambana ariko kubera ibi filime amaze iminsi areba ngo ari kwiga biri kumujyana wakubitanye n'agakobwa gateye ukuntu umugore wamaze gutera ukuntu ugahita wumva ko ngo iyo pozisiyo itakunda uri kumwe n'umugore wawe ntabwo ari byo reka mbabwire ngo kimwe mu kamaro ka kane
nuko umuntu yumva akenewe nuko umuntu azamura confidence testosterone igenda ikazamura confidence na n'imisemburo umuntu agenda yumva nezerewe iyo umugore yarangije umugabo akarangiza reka nkubwire ngo umunsi wawe uba mwiza sinzi igihe waba wabikoreye ariko ubuzima bwa unanatambuka ukumva ufitemo naga confidence somehow ukumva you are loved ukumva uruzuye ukumva hari ukuntu ubuzima bwawe bumeze bitandukane n'ibujurano butandukanye n'ipfunwe uvanayo ushobora kuryoherwa hanze aho kugavanayo ipfunwe ukavanayo no gutangira gusuzugura umuntu mu bana gutangira kumubwira amagambo y'agasuzuguro bitewe n'iki wagiye guhunahuna kurya uburyohe bwo hanze ariko iyo muryohewe muri mu rugo muri hamwe mwese umugabo n'umugore bifite ukuntu bizamura ukabona famiye ibaye epanwe kandi uwo mugore wawe n'ukuri arimo ubutunzi bwose bwose nkubwire ngo wamuteguye neza nawe akamenya icyo agomba gukora nawe yaryoha nawe ni mwiza uwo mugabo bisaba technique hari abantu bagira ngo ngosa depango afite millimetre zingahe za sexe ngo nini nibiki ni technique iyo umuntu yaryohewe ntago biba bisaba ubunini n'uburebure ni technique ziba zisaba rero icyo kintu tukiteho cyane ngitinzeho akanyuma nuko bidufasha kurera abana bidufasha kuzana mudu nziza mu rugo bidufasha kuba role model w'abana bacu bakabona papa na mama bafite ambiance nziza baraseka barishima bameze neza n'imbeba zo mu rugo zirabimenya n'abaturanyi barabimenya ko muri urwo rugo hari abantu banezerewe mu yandi magambo ubarebye urebye urugo rujya rukora sex nziza rukarangiza uri umuntu mukuru uzi kubireba wabireba wabireba n'abantu babubahana baba bafitanye intimacy n'ibindi mu bundi buryo ubutandukanye so thank you so much icyo kintu ntimukakirengagize ni ikintu cyiza nubwo atari cyo twavuga ngo cyonyine gihagije mu rugo ariko cyonyine cyagutera imbaraga zo gukorera amafaranga cyagutera imbaraga zo kuba mwiza cyagutera imbaraga zo kugenda wumva ukunzwe wumva wizewe wumva uri umuntu w'agaciro mu buzima bw'umuntu runaka ndetse no ku giti cyawe bikongera confidence ukagenda ndawumva uhagaze neza thank you so much nakagaruka mu biganiro byacu bya buri munsi kandi nkabasaba ngo mumbwire muri comments ibiganiro mu biganiro byacu byagiye biwaryohera umbwire ati si ikiganiro kiniki cyarandyoheye kiniki niki uzongera ukivugeho kiniki niki uzongera ukivugeho big up tuzajya tubikora murakoze cyane Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family my first ministry